Gaso, Gasongo we. Yego, ndakumva bite? Ako wagiye wumva umuturanyi sha. Bimeze bite mushuti? Hari akantu ushaka ko tuganiraho gakeya. Mukira hino nyine, mbese ubwora yawe ntabwo yaninjira iwawe, reka reka. Naje, nari muzeho gato ariko naje. Nanjye nari ndi mu isuku, ariko reka mbe nyishyize hasi, uba wicaye mbanze nkuzanira akantu. Bite, uzi ko sha wanze ubaye inganzwa sha, uzi ko usigaye ukubure. Inganzo ubundi ibyanjye n'umugore wanjye muba mubishaka he? Aze bide, urahemutse wanze kumara. Mubishaka hirya akantu narayitsimbye. Ureba ahubwo ko aribwo uvuze ijambo ry'abagabo kuva wabaho sha. Byanze bide, uzi ko utangiye guca akenge. Cyanze ngure ko. Ureba ahubwo. Bwavuye ibukuru. Kuva wabaho nibwo rwose kuvuza ijambo ry'abantu b'abagabo. Haku ubundi ujya unywera heza bide, ko najya nkubona no mu imbara, ntujya ugira n'akagoroba k'abasore byibura, nako k'abagabo. K'abasore. K'abagabo. K'abagabo. Asa ubundi ndi urinda umpinuza gake, urampa igice. Wanyweye. Aya fese bide. Ibumba yo wegewe. Uzi ko ushaka kuzangira umuntu utishoboye sha. Nta nubwo nakorwa ngumuyeho. Bakane ko wari umpamagariye sha. Ntabwo Bide. nakorwa ngumuyeho wanjye. Akareka. Wewe kwakwanya narebe nta kibazo. Ubundi tuba dupfa iki n'abaturanyi? Kariya kantu kariya kaciyemo nk'amuturanyi. Ako. Ufite ikigore cyiza, so warabibonye. Ashatse bigize bidereka nkubaze ikibazo. Kubizi turi inshuti, biriya mwarimo ni ibiki mushuti? Ako se ubu we ntiwacu. Turaturanye urabizi, dusangira akabisi agahiye singucura. Sebide buriya kuko uba ari nkawe usanze ndimo guteretera umugore, reba wenda byishyireho usanganya na nyirashyano, ndimo mukora mu mabere nka kuriya wabigenzaga, umukora mu bibero, umukora mu mutwe, mu matwi, ucengezamo intoki. Oya sebide, biriya bintu. Ariko ujya umenya ko abagore bagera rukuruzi wowe. None se wasanze namusanze iwawe cyangwa yasanze iwanjye? Ese nyine ubwo se tuvuga ngo ni umuyaga wamuteruye ugira gutyo, hanyuma uhita umuta hano, ntabwo mwige, nta communication? Ongera wisomere tube tuganira, nta Bite nyine. kibazo. Yego, ntabwo narakaye cyane. Mba nanze kugucura ko ntabwo nkwanga pe. Mba ntabwo nkwanga, ariko naraye ngize ikibazo. Kararyoshye. Ntanganyweye kandya mu nda. Nese Ariko wazanye akandi numva gakombe akantu se nawe k'akagiripe. Numvise akantu k'akagiripe ko hano ndumva hatameze neza. Akaba Soma we, nta kibazo, ariko ubizi ko ntacyo nagucura. warampemukiye ariko ziri. Oya, biriya ni akaciyemo se ubundi buriya ko nta n'icyaba. Sha nyine baca umugani mu Cyongereza ngo byihorere, ariko nta ribi buriya. Ariko nawe haramutse hagize ikintu kikubaho nka kiriya, uzamenye ko umugabo ari nk'undi. Nta kibazo. Umunsi wasanganye na nyirashyano, wenda nka kumwe njya mbona cyiza kivuye muri dushe, kiba gitagitera ibintu hano by'amakwisi, by'amakwete. Ayo mahirwe nayakura. Ntuzababare. Ayo mahirwe nayakura. Iyo aranzengereje, arampondagura, aramvunagura. Ko numva mu nda handiye nanjye. Mu nda harakuriye ikajya, ariko narwayemo inkorora cyane, ntabwo ari mu nda. Nshobora kanyweye kakurya mu nda. Oya, byabayemo gakeya, ariko mpita ndwara mu muhogo. Ariko nanjye numva Mu muhogo ni hazima, ariko gomeza unywe, gomeza unywe, buriya wabona ari uko unyweye gakeya. Numva. Ariko ndeba utari kunywa, ubundi ufite ubwoba. Mu nda haranyishe, mu nda haranyishije zibide, ko kandiye mu nda cyane. Tuza we gusoma. Gaso, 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 Habaye iki? Ko bagerayo azakuvure, nzabibona. Za gahunda wazikoze? Ye baba we, we ntabyo uzi neza ko bavura. Reka reka. Yaramaze Fasha cyangwa yaramaze yamwereke. kuntesha umutwe. Taramwereka ahubwo nze mwereke. Twigirire izacu. Ngo afite ngo za miliyari. Miliyari se ziri Za miliyari uhora undatira, ndatira iki? Turamushyiramo, turamushyiramo, turamunaga. Muri iki kinogo enda naruhuka wantesha umutwe. Aratsenze. Aratsenze. Ko cyanakomeretse mwa? Cyakomeretse cyavuye amaraso. Oya. Shyira manuka umushyirayo. Fata gutyo ukomeze. Batazamupima bagasanga hariho intoki zawe, dore fatira hano mu myenda wa kintu. Mu myenda. Iterambere ryaraje wowe. Umuntu ahora anzengereza. Abantu baza bakatubonera. Natsinze ahubwo nshakira. Ariko twahagaze tumuziritse. Nshakira ya migozi sha. Hanze nishaka. Muti wakoze. Wese zamuka yavuga atagira umuntu uza akatubona. Ariko umuntu hano ko ari iwanjye. Ari ku gipangu ntiyakinze. Wapi ntabwo arakinze. Wagiye gukinga. Arakinze. Ariko rekure. Ako ndekure. Nawe zamuka. Uretse sha uretse. Rekure. Ako uretse. Rekura zamuka. Ndakwanga gusiga. Sheri. Twagiye. Ubw'imikoshi yawe reka nze sige nanakurungiye utazankurikirana. Hoshi. Muntu w'umugabo ugiye kuzira ikigage cya desi. Kanze sha. Kanze nkurongere utazan. Tazanankurikirana ke. Nasigaye aho ngaho twigendere. Ati inzira twigendere. None se sheri ntaribagirwa amafaranga yose wayazanye nta kibazo. Umva sheri nawe ntitaye ko dufite keredi ya banki nta n'igiceri namusigira. Akera tanu twihubukire twitwikire.